Yesu nashimwe. Haleluya. Nakiri nashyize mu materaniro atandukanye uyu munsi mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya mbere n'umurongo w'icyenda. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya mbere turasoma n'umurongo w'icyenda, hanyuma turasoma muri urwo rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 12 ndibabwira umurongo. Dusome umurongo wa 9 w'igice cya mbere. Uko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, icyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe. Amen. Dusome igice cya 12 cy'icyo gitabo n'umurongo wa 4 wonyine. 12 umurongo wa 4 aravuga ngo mwebweho muragera aho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha. Subirira. Mwebwe mwese ko muraho nanjye gusenera mbere. Ntabwo muragera ahantu ho kuvusha amaraso mu ntambara, nta kindi murwanira murwanya ibyaha. Nta n'umwe uragera, ni Yesu wahageze tumucyubahiro. Imana iduhane umugisha. Amagambo dusomye makeya ariko kandi na menshi dusanze muri uru rwandiko ari kuvuga kuri Yesu wenyine. Haleluya. Aya magambo dusomye yombi ari kuvuga kuri Yesu wenyine n'andi tudasoma. Yesu rero niwe ukwiye kuvugwa wenyine. Zino ndirimbo n'ibi bitaramo kwitwa pasiteri nanjye nkavuga ijambo ry'Imana uko muririmba izo ndirimbo mwahimbye. Mwese nta n'umwe ubishoboye, ni Yesu wabikoze. Izina rye rishimwe cyane. Waba afite izina rikomeye ry'icyubahiro, waba afite impano yo kwerekwa no guhanura no guhishura ibihishwe, waba asanga umuntu yapfuye akamuzura, ntabwo abishoboye, ni Yesu ubikoze wenyine. Izina rye rishimwe cyane. Yesu rero niwe ukwiye kubahwa akanashimwa. Nimuririmba cyane tukabashima kandi koko biba biryoshye binejeje. Uzatahe na rimwe wumva hari icyo uzamenye ko ari Yesu ukizi wakigukoreyemo. Abantu bose rero bakwiye guha icyubahiro uwo Yesu wabikoze ibi. Aya materaniro numvise abona yarancawa ajya atangira, noneho bayazamuye bagejeje no ku cyumweru. Ibi ni ibitangaza bikomeye cyane kandi tubishimiye Imana. Haleluya. Nayabwirije kenshi ya saha ya saa sita, none byapanze byakomeye byagize imbaraga byubakitse, mwabikomeje bigeje no ku cyumweru kandi abantu barahari n'amakorari yarimbye yaje. None ndashaka kubaza uri aha, nanjye nibaza n'aba baririmbyi batumiwe beza n'abakunda gusenga muri ranchaho wavanye mwiki kugeza ubu? Wicaye aho warakuye mwiki? Nkungutse mwiki? Ufite iki mu materaniro? Twe kuvuga ranchaho yonyine, tuvuga ndi yose tujya duterana n'andi materaniro niba ture n'amateraniro y'amasengesho y'abaririmbyi no gusohoka n'ibindi mwakuye mwiki. Hano uyu mwanditsi aravuze ngo ni Yesu bavugagaho waje aruta abatambyi, akaruta abahanuzi, akaruta ba Eliya n'abandi tuvuga tukanishima na ba Dawidi. Waje abaruta bose, wageze ku ntego y'igikorwa ni Yesu. Haleluya. Ni wowe wenyine gusa. Abandi bose barakoze baracagasa, baranabyica, baranabyangiza kandi bafite impano. Ntabwo rero watwiharaho kukomeye kurusha Eliya watsaga umuriro, nta wucanya ariko akawatsa. Muce bugufi mwuname mwese mu mitima. Yazigira uzamura ijosi muri urugo rwa Mesi, ibi byose tubikesha Yesu. Naho ubundi bintu abantu bihaye byo kujya bikomeza bakigira abantu bakomeye, azamvugo zanyu urubyiruko bahungu bacu n'abakobwa ngo nabahanga ngo nabahatari, nta muhatari uhari, ntabaho. Mwumvise ko biri duhakanira ikatubwira iti mwebwe uko muri ntaho muragera. Nabonye abasore baririmba babyina cyane bakiruka mu iteraniro ntibagire uwo basitaraho kandi ni byiza. Nabonye abakobwa bijugunya n'abadamu, ibi bintu nta wapfa kubiza amatara byize, ntaho murageze.
dore navuze ndi umwana muto none dore uko ngana uku ntaho ndagera na bado ndumva ntaragera ku cyo Kristo yamfatiye nta muntu uragera hageze none mwiyoroshye rero mwiyoroshye abantu bose biyoroshye abanyumva bari hafi n'abari kure aho urwego baba bagezeho rwose izina baba bafite ryose cyubahiro baba bahawe cyose aho baba bayoboye hose batambuka abantu bakunama bagahagara ngo babanze biyoroshye hakomeye umwe wenyine ni Yesu wenyine izina ry'Imana rishimwe cyane wakwiga amashuri menshi Imana ihimbazwe yagushyigikiye uzanakomeza ugeze iyo wumva ugomba kugera ariko ujye ugenda wunamye ntabwo uhari nturi hariho Yesu wabikoze Imana ishimwe amadini ayariyo yose abadukuri numvise ngo kuri YouTube ngo ntabagira gute abazadukurikira n'abadukurikiye bose hariho Yesu wabikoze ntabari digitangaza abantu babaye abibone mu madini no mu matorero umuntu arumva abitageza ashaka akaricamo kabira akajya gushinga iryo washinze ntago rihagaze igiti gitemwe bakagishinga kiruma itorero rya Kristo ritewe nka Elayo mbisi yatewe mu rugo rw'Imana abantu rero bagiye babicamo uduce n'utuduka bagacuruza ariko abo bose kandi muri ukuntu Yesu agira neza mw'abantu bose arabihorera n'umubeshye yararariye murabona Yesu atari mwiza n'interenganya n'ibisambo n'ababeshi n'abitwaje Bibiliya mbese n'abibisha mbese bose uvuze ati izina rya muri Kenya urebe umuntu arihagarara agafata Bibiliya akavuga ibyo avuga bidafite n'imizi n'iki yarangiza ati mubariki mutumishi wa Mungu pita ukubariki mutumishi wa Mungu bose bari kwigira mu isoko ntawumvise ijambo ry'Imana nawagize gute ariko akavuga mubariki mutumishi wa Mungu ndugu dada bariki mutumishi wa Mungu Yesu anakupenda bagaca bamuhereza amafaranga bikomereza gucuruza kubera avuze iryo zina iri zina rirakomeye cyane niryo kubahwa riteye ubwoba rero dusomye ijambo ry'Imana hariya muri urwandiko rwandikiwe Abaheburayo ni Yesu bari bavuze ngo kuko wewe wakunze gukiranuka wowe Yesu ukanga ubugome nicyo gituma Imana ariyo Mana yawe yagusiza amavuta yo kwishima ikakurutisha abagenzi bawe hari gihe rero abantu baryishyiraho ngo bakunze gukiranuka ntabwo kamere kubamo yatuma ukunda ibyo gukiranuka bikubuza umudendezo w'ibyo kamere ashaka ubwo se urumva wabikunda zanye ibintu binyuranye gukiranuka bibuza inkumi kwambara zerekanye intege n'ingwiro z'ikibuno none se wabikunda kandi ari byo bigezwe murarakaye asante ko mucecetse ntimwogeze simurogeza ni kuri stade yari wari gutera umupira hano turi ku nkota nta muntu inkota yabirimo ngo yogeze mwarabyishe abantu barabyishe baranabicurika Imana yabwiye Yeremiya ngo havumwe umuntu wima inkota y'amaraso mwasomye yari mubwiye ngo iki Yeremiya we wa musore we havumwe umuntu wima inkota ye amaraso iriyo jambo ntago rikomeye yari mubwiye ngo uvumwe nutavuga ukuri ngo ubwire abami n'abatambye n'ibikomangoma ngo babwire Imana y'ukuri uzabura ikivume dore inkota ni ijambo ry'Imana ndirimbo zose mwaririmbye ni inkota kuko bishingiye ku ijambo ry'Imana nani inkota irahuranya abanyabyaha nawe ugashyira mu induru ukogeza hari igitego kinjira utsinzwe n'ibyaha ugapfuka mukemera yuko uri umunyabyaha Imana ikakubaba haleluya bene data ndabagushije aya mujya mutegera amatwi iki ndirimbo ivuga n'iki ijambo ry'Imana rivuga niwumva hari aho bigeze rwose wikiriza utamena biremewe haleluya kuko wakunze gukiranuka Yesu ni wakunze gukiranuka abona isi ntirimo gukiranuka na gukeye wenyine abikunze rero arazara bisohoza asohoza iby'abatambyi bananiwe n'iby'abahanuzi bananiwe ibyo ba Eliya batakoze icyo cyatumye azaravuga ngo abambanjirije bose n'abajura n'abanyazi niko ijambo ry'Imana rivuga niko Yesu yavuze abambanjirije bose kambuga gakeye n'ibisambo furasitambo ko mucecetse abambanjirije bose niko Yesu yavuze n'abajura n'abanyazi n'ibisambo gusa byibaga guhera kuri Mose dushima umujura umunyazi
Eliya tuvuga tukavuza induru, umujura, umunyazi. Elisa wari ufite imigabane ibiri y'umwuka wera, umujura, umunyazi. Nanjye mbize buriya wapi ntago barabyumva. None se Mose nubwo yacunguye abantu mu buretwa akabavana mu Egiputa, ntago uzi ko bamuzengereje bakorana Datani na Biramu akavuga ati Mana yamamagaye werekane ko nshyigikiye. Ikimenyetso abantu batumva, ubutaka bwasame bubamire simbone numwe, urabunshigikiye abasigaye baragutinya nanjye banyubahe. Pa ubutaka burasama burabamira. Bene Kora basigaye bakuranye ibikomere iteka ryose kuko babuze imiryango. Nutagiye muri politike yo kugambanira Mose, nutaramenye igihe Kora na Datani babivugiye, bose bagiye hehe. None se umva Mose yarabishohoje, ariko Yesu aje aravuga ati data ubababarire bose kuko batazi iki. Haleluya! Nico gituma baruta. Sinone Mose yararimbutse, ntiyarimbutse cyari igihe cy'amategeko, ariko Mose se niba yaravanye y'Abanyegiputa bene wabo mu Egiputa yigeze tugira isano twebwe na Mose. Ntimuzi ko Yesu wabishoje wakunze gukiranuka ari we watubonye ejo mu ndadupfiriye. Izina rye ntirikwiriye gushimwa cyane. Tumukorere twunamye twiyoroheje. Ibi bintu turimo Yesu we ngo yabimeneye n'amaraso mu ntambara arwanya ibyaha. Nta n'umuntu arabizamo yarangiza akareka gurwana no gukiranuka akajya gusambana yarangiza akaza hano akabyina akanabwiriza akanaroga. Yego Mana yanjye agasubirayo gusambana akongera akiyongeza akaza akarya n'igaburo ryera. Si ibi bintu umuntu yarwaniye akava n'amaraso arwanya icyaha agatanga amaraso. Muri kino gihugu hari abagabo bakirwaniye bamena amaraso yabo. Turi kumwe? None dore muri inzobe mwese murakeye muragenda mwidegembyana nijoro. Ariko mwese uko mwidegembya hariho abandi babaraye badakomuka wamusitaraho ntakubwire ngo ndababaye. Ari nzi umutekano w'iki gihugu. Murabyumvise? Hariho n'itariki igera bakavuga ati abaturage mwese muza twibuka intwari zamennye amaraso kugira ngo iki gihugu turimo kibe kigeze ahangaha. Ntago mubizi abo bantu niba bahawe agaciro tukajya twibuka amaraso yabo batanze ku gihugu. Ubu ngubu waza kukizambaguza ukitwara uko ubonye nta mategeko ahana abantu batesha agaciro ibi bintu. Nta mategeko ahari abahana. Nubwo umunyarwanda atakiranuka kubera gutinya itegeko riri muhane, yakiranuka atinya itegeko umutima udakijijwe. None ibi bintu niba abantu bararwaniye igihugu tukaba tudendeje mwese musa gutya kubera ko mureba ukuntu duteranye. Muri za 95 na 6 twari duteye ari Nyabihu. Mwarepetaga mu gitondo nimugoroba nta mwanya wari uhari. Saa 10 mukaba mumaze kurya. Mukihana mukiyeza neza. Mwagira umugisha igitondo kigacya. Mugahura muri niba ture hatabuzemo numwe. Mugashima Imana ko rikeye. Tumeze neza dore ntubizi. None ngo ujya muri niba ture kangahe. Hari umutekano nta mpamvu yo gusenga kenshi. Haleluya bene data. Kuko hari igihe gikomeye. Murabyumva neza? Cyari igihe cyo kurya ibiri mu maduka. Ibindi ukumbuye ntubihahe. Ubwo ndavuga aho twari turi. Uw'intwari ufite udufaranga n'ushoboye n'ujijutse biyiziraga i Kigali. Wabaga jana i Kigali kurangura utuntu cyangwa se hari bimuzenye ari umukirisitu yarihanaga akavuga n'amadeni afite akayandika. Kuko azi neza ko bishobora kuba ngombwa ko nagira mu kivurwa abacengezi batwika imodoka. Se ni murimo mubizi. Twari dukijijwe neza bya. Twajyaga mu rusengero ukihana n'akagayo n'udutekerezo. Umwuka wera wari uhari yarakurondoraga akakuyahanisha umugayo n'indirimbo z'isi zo mu mutima. Sikiriza muzuri munyumve neza. Munyumve neza. Umuhanuzi yarakubwiraga ati ihane kuririmba indirimbo y'isi iri mu mutima utayeruye. Nta gihe ujye ugenda wumva akarimbo ka The Ben ugenda ukaririmba mu mutima. Natawe baba uwo ni ushefu. Nizaba kingije munsi nizabandi bose. Mundusha no kubamenya nyine nako mba natoragura. Nta gihe ugenda kakurimo ntimujya munanavuga ngo ingiramfasha ngo iranyigisha iri mu mwuka wera. Yahimbwe n'umwuka ariko twebwe iyo mena ko karirimbo cyangwa akabyino k'isi kakuzaga mu mutima. Wageraga mu rusengero umuhanuzi akabwira ati ihana indirimbo z'isi hari akadayimoni kagenda gagucurangira indirimbo z'isi ntago umwuka wera ntago Imana ibigushakamo. Nta bantu babaye muri ibyo bihe bamfasha
ba kera babonye ubwiza bw'inzu ya kera ni nziza ariko niyo hanyuma y'ubunyage. Ni nziza. Haleluya. Mwumvise ibyaha twihanaga, ubwo niba wihannye indirimbo yo mu mutima ntago kukanwa wapimaga kuyigana no kuyiririmba byari bibujijwe. Urase murabyumvara ukabyumva ute kandi ari iri muri telefone yawe ugutelefoniye ukakubwira ati ni wowe gusa wenyine kandi afite ibihumbi n'ibihumbagiza. Muranazikunda nizo ziri mu matelefone yanyu, waragize ukaza hano ukatarira kugira ngo urya wagera n'ahari ukabyina tuzamenye uruho mu ruhero. Murababaye cyane nimushake uyu mugabo Bibiri navuze ngo mwebweho mwese nta uragera mu ntambara ngo atange n'amaraso arwanya ibyaha. Abantu bananiwe no gutanga imigayo barasomana bagasomana Bibiliya. Barasambana bakumva nta kibazo kumwihana unabyeretswe ukamwiha agusaba abagabo mukaburana akajya kukurega ngo iryo nitesha agaciro. Mbega ubutaha nta murokore hari uzongera kwihana bitewe naho twerekeza mu gihe. Ariko ijambo ry'umwami wacu ntago rizaba ryahindutse n'ibihe bizaba byahindutse. Umuntu kuguhagarika mu idini y'uwanyu wakoze ibintu ishano riba ryabaye ni mpabagabo birakomeye cyane nukuza gusenga kandi abantu bagakora n'ibindi. Mwebweho ntaho murage ntaho turagera kuko ntituragera aho gutanga amaraso mu ntambara turi kurwanya icyo bita iki n'ugikoze ni mpabagabo nafashwe nande ndi inkumi kuba mumbwiye ko ngenda nabi nitesha agaciro nta wansaba kubera mwamvuze inama nyobozi yaterana urubanza rukaba. Mwabana umwe murabona hari aho turagera. Murarakaye muririmba uko umwami wacu abishaka. Ibi bintu yabitangiye amaraso. Niwe wakunze gukiranuka yanga ubugome. Haleluya. Abamubanjirije bose muri kumva Mose yarishe bakeya. Mvuza abo bonyine muzasanga atari Imana yaramwe umwami Imana Uwiteka. Aba bagabo batumva arangije ashyiraho n'itangazo ati abantu baturanye n'aba bo kwakora na Datani na Abiramu muhunge musiga amahema yabo ikigiye kubabaho murakibona. Ikuzimu ngo bagenda baboroga ntibagaruka kwihana. Harasibangana urugendo rurakomeza nutabishaka agenda avuga ati Mose yaratoranijwe singiye kumera nko kwakora na Datani na Abiramu. Mugabanya amagambo kubera ubwoba. Eliya umukozi w'Imana w'umuriro hazi yamutumye ati ngwino usobanura ibintu wahanuye bikaba bidukomereye. Yohereza abagabo abasirikare umutwe w'abasirikare 50 n'umuyobozi w'abafandi bati muntu w'Imana manuka witaba umwami ati niba ndi umuntu w'Imana umuriro uva mu ijuru gutwikane n'ingabo barashya baratokombera. Aba bantu ubwo urumva Eliya yarakoze nk'ibya Yesu. Bohereza abandi nabo barashya 100 n'ababiri. Bohereje abandi umugabo ugiye yaravuga ati nubwo ndafande nkomeye umuturage uri harahagura rakomeye kangenze makeya rakina n'ibyaha ariko kina n'ibyaha n'uburenganzira bwanjye. Umugabo niba nguye nabi nzashaka undi niba tankingira muri ADP nzajya handi bankingira bazagushingira ko ijuru ritagusinyiye. Divorce ariho muzi ibintu bihari kandi umwe wacu yararwanije ibintu agatanga n'amaraso mu ntambara arwanya ibi bintu none tukaba tubisigaranye twaranze kubitanga. Mureke tubitange tugerageze tureke ko twazava muri izi ndirimbo tukajya no mu ijuru. Ayiwe nzi ko banyumvise. Tureke ko twazava muri aya mazina meza y'amakorari. Nkunda aba baririmbye ndabakunda nayo korari imyaka myinshi n'ubu ntago byamvuyemo. Aho byamvuyemo ni abacuranzi babyishe numva nahaguruka niyo nabandi umushyitsi nkababwira ni hano murumva ko muri bene wacu. Ariko niyo twaba tubikunda gute tutavanye mu ibyaha tuzaririmbira ino dusigarine ingororano z'aba bantu ngo bazibahera hano. Umuntu uririmba adakijijwe akabwiriza nkanjye adakijijwe ayo mashyi bamuhaye nizo ngororano abakiranutsi nibazuka nta kindi azabona. Nkareka uyu wabimeneye amaraso tukamwubaha ko yageze ubwo atanga n'amaraso ye mwakagira Imana. Haleluya bene data. Haleluya haleluya. Mwebweho ntimurahimba indirimbo kugeza ubwo amaraso ava ushakisha indirimbo yazahindura n'umunyabyaha. Nubwo uhimba neza pe korari yose ikaririmba ntabwo uramva amaraso kuri iyi ndirimbo no ku gice kimwe ngo byibuze icyo gice nukiririmba kirase indaya nk'eshanu zize nta maraso arava
kuko niyo uririmbye n'indaya itihanyira gufasha kandi kumvira nezerewe kuko kuririmba biroroha ni isosi nta mwana utabirya kereka iyo birimwe n'ijambo ry'Imana hakaza n'umutima twese tukavanga tukabihuza nibwo Imana yagira ikikora nubwo mbwiriza nago ndava amaraso Yesu ni wabimeneye amaraso Eliya yarabatwitse rero mwabyumvise ko yabatwitse mvuze abo bake bindi ndabyihoreye Elisa ntago muzi ko yavuye gufata imigabane ibiri y'umwuka wa Eliya baraterera baramuseka rero nuko babaye ibintu ukora ukiranuka uzabigiramwe ababisha umuhamagaro ugira ibiwurwanya niba nta nibikurwanya nturaza ntabwo wahamagawe uri gukinira muri tere y'abandi bose cyangwa bamvuze ndavamo ntabwo wari uhari twone dukeye hari ibindi birwanya abakiranutse haleluya avayo rero ngo bamubonye bose ngo amina ngo Eliya ngo umwuka wari muri Eliya ngo badisi ngo turabona ngo uri muri Elisa yumva aho ni sawa ntawanga ko bamushima ariko abandi ngo hitoramwe abasore bamurwanya 40 muvane ndakeka ko niba ari na 30 ntibarakwiyereka uko bari kereka ibyo werekwa n'ibyo urota n'utundi duke wabonye wikuka umutima 42 bamurwanya kandi ako kanya baritokeza bariyereka batizamuka munyaruhara we utari igipindi bano ukuntu ameze n'uruhara rubi rwatukujwe n'izuba ugira ikizi havuye iwanyu kwa Shafati ugata imitungo ukabushaje ukubite higitsi mbese baramubwira nabi cyane arahindukira avuga ati niba wa mwuka ndi mukankwereka mu izina ry'Uwiteka nkorera ngo hagoboka idubu zingore ebyiri zivuye mu ishyamba zizanywe n'umuvumo papa 42 zirabarambika abagore barapfakara imiryango ivuza induru urumva Elisa se yadushobora ariko umwami wacu we nabamwishe yarababwiye ati mwese abarushe n'abaremerewe nimunyisangire ibisambo n'indaya nimurushe munyisangire mbaruhure abasinzi bananiwe ntimwananiwe kuzireka nimuzerata abanywa bitabi bajya bavuga ko itabi ridatsindwa vuba abantu bagiye bihanye ngo ni ikintu kigenda kigaruka gikomera cyane hariho abagiye bakizwa akavuga ati mwancakiye n'umuti w'itabi ko inzoga yagiye ariko itabi rikanga bakamubwira ngo kuri barya banywaga itabi rya kinyarwanda akamubwira ati uzashyiremo ikimonyo n'igituri kuzaryanga burundu ntago ari imbaraga z'Imana bari imbaraga z'ikimonyo ariko nabyo ngo akabirenga hejo itabi rikaza zikongera rikagaruka ariko wahuye na Yesu sawa sawa haleluya ibyo bintu byose birijyana bikamushiramo kamere zikamurangiramo none wahuye na Yesu wavanye iki muri rancha kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome Yesu umwanditsi yaravuze ngo icyo umwami Yesu yerekaniwe n'ukumaraho imirimo yose ya Satani none abantu baranze barayihetse ko yaje kuyimara uyisigarana kubera iki ko yaje kuyitsemba kubera iki ukomeje Mana nitugirire neza murumva hari aho turagera kwiriza usabira kunaniye ubwo watanga amaraso urwanya icyaha gusenga ukageza saa 10 amasengesho y'abacuruzi nayo yarakunaniye uri kumva byoroshye abacuruzi bekunda karira umucuruzi ajya azinduka karekare ajya kurangura bikageza saa 11 yabuze umwanya wo kurya akamera nk'uyirije ariko nta cyifuzo none se bino mvuze ntabwo ari byo nabo barabizi pe atiyirije nta cyifuzo kubera kubura umwanya saa 11 zikaba na saa 12 na saa 1 zikaba zageramo ayo ntameze nk'amasengesho nta cyifuzo ariko none nawe wananiwe no gufata yongayo ngo urebe ko warwana intambara nziza yo gukirana kugeze saa 11 nk'uko umucuruza bishobora kubera imari nawe ubishobore kubwo gushaka Imana koko murabona urugendo turimo rworoshye hariho umuntu watanze amaraso arwanya ibyaha wigumiza kubikora uwo ni Yesu kandi yarabitsinze ubwe wenyine yaraturanye niko muri naho muhavuga ngo nzakuburanira ngo utsindire ngo ukize amaboko kujyana ikuzimu amaboko yatujyanaga ikuzimu yaraya Satani Yesu yaradutsindiye ari igorogota inyabihanga ku musaraba ariko sinzanye za nyigisho z'ubuntu butangaza no ntago ari zonzanye ngo musabane ngo Yesu yarabirangije ngo nta rubanza ngibyo bikorwa n'uw'inyuma ngo naho uw'imbere yaratsindiye barabeshya mbivuze mpagaze hano
barayobye kandi aho kuyoba wagwa uwaguye aremera ariko wayobye arihuta. Nibashake bazantege bazareba ko umwami mpagarikiye atabamara. Ntabwo babiduteye kujya muvuga ukuri havumwe inkota y'amaraso. Inkota no kuvuga ukuri ntago abantu bagishaka kumva ukuri ngo amatwi kandi azaba barya. Ntago twabarenganya tugeze handi Paulo yavuze ngo amatwi azaba barya ngo badakeneye kumva ukuri. Base umuntu amatwi ari kumurya ntagira gutya hari ubwo yumva ibyo bavuga. Umuntu urwaye amatwi yumva imbyino. Abantu barwaye amatwi yo kumva ibibanezeza nese bakumva iki? Nta wabarenganya ngo amatwi yabo azaba barya ngo bashaka kumva ibibanezeza hanyuma ngo ntibazemera kumva ukuri. Paulo abwira Timoteyo ngo hakiri kare bahwiture ubivuga babonye umwanya. Nicyo gituma mbivuga mbitsindagira. Mfite nifuye kandi ifuye mfite nukugira ngo ureke kuzarimbuka warabaye muri biterane n'ibitaramo bingana guri n'impano z'Imana zingana guri. Mwese wababwira tabafitanye n'Imana amasezerano we yavugishije ari kiganza cyasigara hasi. None se ubu wabatera mu icyumvirizo cy'umwuka wera twabura mwabarozi n'abasinzi n'abasambanyi twabura mw'abanyamoka bahutu n'abatutsi kwa mucecetse stasone binteri yokosi nayirangirije Masisi. Twebwe watubyaye yaratwanze dusa nawe naho tunyuze bakavuga ko dusa nawe nawe kandika gasinya yuko atatubyaye namba. Ubwo rero we kunyangura byemerewe ariko nta naho wabona yarahanze ahereye mu birenge yageza mu mutwe harashize. Ibyo binyigisha ko uwahanda nyanze rwose abyemerewe. Uwatubyaye dusa nawe neza ariko agahagara mu nteko y'abantu akandika akavuga ati aba bana sinabambyaye murabe mwumva rubanda rw'umwami uwo baziba ntakanyishuze uzabica nimuzampamagare gutora umurambo. Ariko twanyura ahantu bati nukuri musa nawe weho re wemerewe kunyanga ntibigire icyo bintwari ikosi nayimariye iwacu. Nziko bibaho suko mbishaka ariko nziko bibaho. Abarakore mwitegure ko ibyo mudatekereza ko bizababaho bizaba zanyitera bwobara. Umwami wacu yararwanya icyaha atangamo n'amaraso ni wowe kandi aravuga ati umugaragu nta rutashebuje ubwo banyanze namwe bazabanga. Ariko Imana ishimwe ureke bakwanga ariko ntube mu cyiciro cy'abanga abandi. Ntago munyumvise. Nibashaka baguhagurukire ariko wowe kuba muri icyo cyiciro cy'abazanga abandi. Ntube mu cyiciro cy'abantu barwaye amatwi abarya ashanga kumva ibintu bibanezeza. Mwene data gukiranuka nabyo ni ikindi kigeragezo. Ntabwo nzi uko bivuze ariko nako gukiranuka ntabwo ari ukugenda turyohewe n'ukwigomwa tukareka ibyo kamere yacu ikunda. Muranyumvise? Niba hari akantu ukunda cyane kajyanye n'uyu mubiri ndavuga uyu mubiri atarako mu mwuka hakaba hari akantu ukunda cyane kajyanye n'uyu mubiri apana ko mu mwuka uzakareka ubwire Yesu tuziko nagakundaga ndakaretse kugira ngo umenye ko ngukunda. Ibi bintu azabiguhera ikintu gikomeye cyane. Ntabwo munyumvise. Daniel ajya gusengera ubwoko bwabo ntabwo yirije ngo areke ibiryo gusa ngo yaretse n'utundi tuntu twose yakundaga mu buzima. Abantu bari kunyumvira yagiye kwiyiriza aravuga ati nzasenga mpaka menya amaherezo y'ubwoko bwacu buheze mu bunyage. Erega ntimutekereze ko 70 yuzuye barataha. Shitani yararwanye yongezaho yindi 70 bituma Daniel asenga aravuga ati se bavuzwe ko ari 70 bakazavayo. Iyi nyongezo ivuye njewe Daniel rero ngiye kujya imbere y'Imana kugeza izambwira amaherezo y'ubwoko bwacu. Bibiliya iravuga ngo nubwo nkunda inyama ntazo nzarya nkunda n'umutsima ndawuretse n'amazi ndabiretse mbese yigomwa kurya. Ariko aravuga ati hariho n'ibindi nkunda mu buzima nkunda kwambara neza sinzi Yesu habe no kwiyuhagira nacyo kibe kwibabaza. Sinzi ko muri kubyumva. Kwiyiriza ubusa ahandi Bibiliya iravuga ngo wiyuhagire wisiga amavuta mu mutwe. Mwabyumvise? Hanyuma ngo ugende uceye ntihagire n'umenya ko abikoze. Ariko none abantu bari mu kwiriza bakazana na radio da abanyamakuru bakaza gushyiraho inuza ngo abantu biyirije ibyo bintu mwabikuye ko Yesu yavuze ngo mujye mu nzu mukinga.
Uzajya kuri YouTube urebe ko no mu cyumba cy'amasengesho ngo tumaze iminsi 35 tutarya bakabishyira kuri radio. Ibintu nta murongo ndanditseho. Kwenda n'ubuturage bwanyu ntago ari ubuturage niko birivuga. Haleluya. Danieli we ngo yaretse no kwambara neza no ngo yari umuntu urimba. Wanyumvise? Ahereye ku kambaro gatoya nakibanga nakinyuma akarimba gasohoka yirebye muri miriwari kwake. Aravuga atari kubwo ngiye gusenga. Nta mazi yo kwinyuguza nsinzihezura niko icyo kinyarwanda kivuga. Sinzihezura nta brosada nta kintu ngiye kujya imbere y'Imana nshaka gukiranuka menye neza amaherezo y'ubwoko bwacu. Ngo ajyayo ajyana n'imbaga y'abanyamasengesho benshi. Barasenze umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane 10 21 ibisubizo bibona kuza. Ngo wari ubizanye ngo ari kiraba ngo ishyamba rirahubangana. Abanyamasengesho bari kumwe nawe bose bariruka bati twihangana inzara y'imyaka iminsi ariko ibi byo nta wabivamo. Abantu bajya bava mu Mana bakiruka kandi mirindi yaje. Reka kwiruka dore umwami Yesu araza vuba. Araza vuba azanye n'ibicu kandi amaso yose azamubona. Reka kuvamo dore umwami Yesu araza vuba. Baragenda rero ariko Daniel avuga ati narabirana napfa ntabaho ndaguma hano paka numvise icyanzanye. Wakuyemo iki muri rancha w'igihe cyose waziya? Wihannye ibyaha byose wari warakoze. Ntandu uherutse gukuramo ukayijugunya ntibanagufata. Nubwo polisi zitakujyanye ariko umwuka wera yarakubonye. Ntugisambara ntukigira ibyo kamere kundi. Ibi bintu turi mu mwami wacu yabimeneye amaraso. Muri iriya ntambara urwanya icyaha yatanze amaraso igorogota. Haleluya bene data. Aravuga ngo rero mwebwe nta hantu murageza. Mureke tugerageze turirimba ariko no gukiranuka biri mu mutima. Mureke tubyerere n'imbuto ko. Umuririmbyi yaravuze ngo ndumva ari indirimbo ya 364 mu ndirimbo zo gushimisha. Harimo igice kivuga ngo iravuga ngo Yesu umwami ndamubonye kandi sinkimwimura. Ngo kuko yemeye kunyoza ibyaha byambuzaga ubugingo. Ariko harimo igice ndibwira ari cya kabiri kivuga ngo ubwo wampinduye umwana ariko mbabarira umpindure n'ingeso kugira ngo ndeba wese aguhimbaze Yesu. Ubwo wampinduye umwana. Nukuri abantu bose bavuga ko ari abana b'Imana, amatorero arahari, amadini, amacace, amazina menshi cyane. Ariko ikibazo sicyo, ikibazo no guhinduka ingeso. Sigura n'umwana w'Imana ukibaza yabakijijwe cyangwa ntakijijwe. Ukibaza uwisi n'uwo mu rusengero niba batandukanira ukabibura. Muri kubibona cyangwa nuko mvuye Nyabihuvu. Amaso areba icyaha ntaga binyabihu ni Kigali nayo mwuka. Uzikuwa n'umwana mwiza hano umukirisitu mwiza umudamu umugabo wagera hanze ugasanga akanuye amaso nk'umupagani ukayoberwa ko ari wabonye ari wigeze ubona aririmba hano. Ubu ntibibakange indimi nshya kwijugunya kuzuzwa gutitira ije ntacyo bikangaho Satani. Satani ntarwanya impano arwanya imbuto. Ibyo kuvuga indimi nshya byo ni mubire ko hariho n'amatorero yigisha abakirisitu kuvuga ururimi rushya. Hafaze ibintu abarokora tabakundira. Ntabwo ukuntu abantu bari kujya barahura bakarahura ibintu bitari byacu bakabizana. Murarakaye. Data we. Beneroni ngo bigeze gusinzira ku gicaniro umuriro urazima. Uzimya aravuga ati se biragenda gute kandi ko nta kundi turi bigenze. Ngo bajya kurahura bazana umuriro udakwiriye bacyutana ngo imbere y'Uwiteka hava umuriro batwika. Amagambo mwari abasomye barewi umuriro ngo umaze kubatwika Imana ibwira Mose ngo abwira barewi bene wabo bagende babaterurire mu makanzu. Babaterurire mu makanzu. Mwanyumvise? Ntago murabyumva. Beneroni babaga ku gicaniro. Bibiliya Imana ikaba yaravuze ngo umuriro ntukagire ute ntukazime ntukanasinzire hore waka. Barasinzira sinzi aho batawanyikiye umuriro urazima. Umuriro uzimye basanga nta wundi wo kujya kuhacana muri ibyo byotero uretse bo. Bifashisha kujya gushaka uwundi muriro barawuzana bawushyira ngo mu byotero. Imana irarakara ngo imanura umuriro w'Imana ngo urabatwika bagwa imbere y'Uwiteka. Bamaze kuhagwa Bibiliya ngo Mose atuma bo kubaterura kuko nta bandi baturage bari kwegera abo bantu b'abatanzi baba iyo ngiyo nyine imbere ndani.
nimuhereza bene wabo bati nimubaterure kandi mubaterurire mu makanzu yabo. Uza amakanzu abatambyi bambaraga kwari kwambara amakanzu ageze hasi. Abantu baguye mu matorero bagwa ku byotero neza. Uzi umuntu waguye mu ikanzu ntiyemera icyaha aba ari mu ikanzu y'ubukirisitu ariko ubupagani mu mutima ari bwose. Aba bantu rero Bibiliya iravuga ngo bazohereza abamarayika baze babateranye nk'imiba y'inkwi bacana baterurirwe mu makanzu. Iyo utinya umuntu waguye mu ikanzu abateye ubwoba cyane, ariko Imana ngo ntiyabikanzu, yavuze ngo nimubaterurane n'amakanzu yabo hanyuma mubajyane iyo bagomba kujya babasimbura binjire. Icyo utinya umuntu waguye mu ikanzu ataravuye mu itorero bataramuhagaritse atari inyuma ya korari nta nicyo perezida yakora ngo mufatishe. Icyo umutinya uwateye ubwoba. Ndagira ngo nkubwire ngo Yesu niwe wakunze gukiranuka yanga ubugome. Icya kabiri aza kuburwanya atanga n'amaraso kugira ngo arwanye icyaha. Ntugisigarane icyo gusaba gusa nuko umusanga ukamwegera akaguhereza imbabazi. Ibyo byonyine ukemera uriwe. Cya kabiri mwabarokore mwe twige kwihana no kwatura ndetse no kureka. Murakoze ko mu byumve. Twize kuririmba turabishobora. Mwabonye atari abahanga kubibandaho. Sinabwiye ko ndi mwene wanyu. Mwabonye atari abahanga. Abahanga ndirimbo z'abaririmbyi bacu zigeze kure, babambaye neza bari ugatangara. Umuntu ugeze kuvikonga za kudusura arebye abaririmbyi bina nyine urumva biciye kubiri bari bahora mu bihe by'intambara iterambere ryabo. Arebye uko abantu baririmba aravuga ati ariko kwa kwatisa nkubaza ubu hari umunyarwanda uzarimuka ati mbega uburyo tumerewe nabi tutagigira ibirori kubera intambara zaduhuma. Tayiwe muracyagira abantu buzuzwa bakica gusa no muri korari bakavuga indimi. Ati mbega we timbonye ko nta muntu n'umwe uzarimuka. Nawe yani Satani ntatinya amatara n'umujyi n'igisirimu n'umutsindwa. Aturuka mu byo dukunda no mu byo turarikira akaba ariho adupitira mu makanzu. Twige kuririmba twarabyize turabishobora. Turi musigaye mugoronzora amajwi suka abanyarwanda baririmbaga. Murangaye Twe twapfikiye Kongo ariko tuza ntago ariko amajwi y'abaririmbyi yari ameze. N'amakasete ya kera iyo yazanye usanga atameze nk'indirimbo z'ubu. Puna murabimanura ibintu nk'ibyo. Kera tugikizwa tukomeza uzana ibintu byanyu. Twebwe iyo wafashwaga mu iteraniro warahaguruka ukabyinira Imana ariko ibintu bitagutendereza. None waba ubyinnye niyo waba ufashijwe. Twajyaga no mu bintu bavuga ngo ni ikiro ubwo mwuka yadupimye ari gupima ibiro. Umuntu agafashwa kamera cyari kuvuga mu rurimi n'undi bakavugana abandi batuje undi akazumva agasobanura. None undi umunyamahanga akavuga tumenya barasaze bagiye kwiruka. Pawulo yaravuze ngo mu materaniro gahunda murakare cyane birabinejeje. Gahunda ngo kugira ngo abashitsi n'abanyamahanga nabo bumve. Mwebwe muzaririmba abandi bakubita induru ku munwa twe kumva icyo amagambo avuze. Urumva iryo jwi ryampindura se. Je nkunda n'abaririmba ariko rero abandi bakaba baretse gake tukumva n'ijambo. Murarakaye yego rata perezida n'umutoza na disciplinaire ubwo se mbabwiriye ntahandi nababona n'abaronzi akaniko kanya kanje ejo nzaba nasezeye ku isi wamwagira uzansimbura gahagarara aho nandi nawe akajya abwira abandi byanezeza. Umuhungu witwa Elisa we yararebye aravuga ati ntago ibi bintu biba muri Eliya bigiye gupfusa ndahahashe. Ibi bintu nkomeze arabyitegereza bigenza ati ibi bintu ntago Elisa ntago ajya kuzapfusa ndaha. Wamaka biko momera desi we ntago ibi bintu bigiye kuzazima. Nge ubana na Eliya akajya mu nama Siriya turi Dotani bakazitangira hari bakazisoza hari akaba ari ufata icyemezo n'umwanzuro. Inama yazizana igihugu kigashyira mu bikorwa icyo yakoze ngo muri ubwo buryo Samariya ntihakize rimwe cyangwa kabiri. Aravuga ati ntago bizapfa ubusa mpari nzareka ibyaha byose sinzongera guhingisha ibimasa byo kwa Shafati amafaranga n'amashuri nize byose ariko
ariko bino bintu nzabicakira mbisigarane. Abantu ntibagishaka iby'Imana, barashaka iby'umwuka wera bahaye. Ibyo ngibyo abahabye amazu n'amashuri n'abapagani yarabibahaye. Shaka mubabare cyane, nta kintu biri babintwaye. Mana mu bwenge iga, ujye mwikaye cyane ushire isume mu mutwe, ubwenge uzabubona. Ubwenge se barabusengera. Ariko niba hari umudayimoni waje kubujyana koko twirukana uwo mudayimoni. Haleluya bene da. Gusabye amafaranga nta noti zizava mu ijuru. Curuza uhere no kunyanya no kutuntu tugayitse, kazi ni kazi, ayo uzayabona. Ariko hari ikintu abantu barwanira no gushaka gukiranuka ukabishakisha kandi ukegera Kristo akabigo. Muranze? Haleluya. Tese none nta muntu ugira diplome kandi akabura akazi. Abari ishuri arimo. Iyo ari umukristo nyakuri nta cyaha yakoze, Imana ibimushize ku isomo. Kandi icyo gihe ntabwo aba yaragoswe, ahubwo abahawe umwanya wo kuvoma amazi azaba ahagije mu gihe cyo gukora akazi atajya gusenga. Umva ya notishize. Uranyumvise baroko? Mana, tsinda ubukene bwangoze, iruka n'ubushomeri uzikonguse kandi rwose ukiranuka udepoza ntacyo utakoze. Umva nkwibira kandi kabanga k'umwuka. Ntabwo wagoswe, ahubwo uhawe umwanya wo kuvoma. Niko umuhanuzi nawe yavuze ngo ivomere amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa. Ubwo uri mu bushomeri ufite umwanya wo gusenga no kwiyiriza no gukorera Imana neza, umariye mwagatege nk'uko wazinduka ukajya ugera ku kazi saa moya. Bari kubigenza kamvuga ngo gatoya. Mana wamaye umugabo kureba imyaka ibaye myinshi, ni igihe cyo kuvoma kugira ngo nushaka uzagotwe, ariko uwo umugore ukiranuka uzajye mu rugo utazakora divorce, urujye mufite imbaraga zo kurwubaka. Abadayimoni bagusanga babwira uti ni hano ni iwanjye, mfite ijambo Imana yahambwiye, hano ni iwanjye, turaharwanira, hano ni mu kibanza cyanjye. Uzanirwa gukorera Imana uri inkumi, nanirwe kwikorera umusore, uzayikorera wabaye umugore. Iyo umuntu yabaye umugore ntasenga, ntago yiriza twite, birindura mu nda bikaba bibi, yabyara ntiyirize, akabebe kaba gashaka igikoma, kakura ntugo zigakunkumuka, kaba yatwaye indi nda kazikaza, akagotwa kabikinya bari bajya bavuga ijambo ry'Imana naryumve, kazanwa no guhondobera, batumwigisha mwiza yaje agataha ati nge ntabyo numvise. Ivomera amazi azaba ahagije mu gihe cyawe cyo kugotwa. Nta Imana yahaye abantu umwanya wo kuvoma, ahubwo bararira baraganya, cyane batuka Imana. Imana nitugirire neza cyane. Uranirwa gukorera Imana uri umusore, nudakiranuka uri umusore ngo uneshe gusambana kandi nta mugore ufite Imana igushime ko wakunze gukiranuka ukanga ubusambanye kandi uri umujene. Muzi ko Yosefu yabikunze agakunda gukiranuka akanga gusambana. Muri cya cyumba nta bantu bamubona, harimo Yosefu muri kiriya cyumba n'umugore wa Potifari, babiri gusa. Mwanyumvise? Ni Imana na Satani. Ni Imana na Satani. Gusenga Imana ngeze ngo yashize iracyari ngo mike. Haleluya. Kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome. Ntabwo Yosefu yabikoze, kandi nongere mbabaza, igihe cya Yosefu mwigeze musoma ko hariho za nibature n'ibiterane n'amakorari na ranchawa, hari byari bihari? Isodoma ni Gomora, mwumvise hari itorero ryari ririyo, ariko ngo Loti yibabarizaga ibyaha n'ibicumuro bihakorerwa, ngo akiriza ubusasabira uwo murwa mubi, akavuga ati Mana, uyu murwa wagahora wowe wawugendereye. Ngo ivyo birego birirunda, ayo masengesho ngo bikirundo kirunze kibirego, ngo kigera ku Mana iravuga iti ngiye kumva ibyo umukiranutsi witwa Loti wibabariza ibikorerwa. Muri kunyumva cyangwa mbabwira yo kogeza, mbabwire ko muzajya Burayi mutajyayo ntimuzi Icyongereza, nanjye utakizi Imana intumye nurira indege nk'ijana, uzabuzwa n'iki kuzi Icyongereza? Ibi bintu nirwe mbihanura, ibi ntazagira ubibahanura muzagenda, ahubwo musaba imbaraga zo kuzakiranuka mugezeyo, utazabibirara n'indaya n'abasazi. Dufite abantu bacu turavugana bakatubwira ati nukuri nubwo Imana yatujyanye muri Amerika mbese n'ibyaha n'ibicumuro bikorerwa ntituzi niba Imana ihari, ariko wowe uri ku mavi ngo ugende voma amazi azaba ahagije uzahindura Abanyaburayi, naho kujyayo utajyayo se n'impunzi zagiyeyo nkanswe wowe. Ibyo ntabwo bigikomeye be kujya babakanga ngo muhinde imishitsi. Igikomeye no gukiranuka ugakunda gukiranuka ukanga ubugome, maze Imana
Imana ikakubatiza mu mwuka wera ukajya wishima ukarusha abagenzi bawe. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Nicyo cyonyine gikomeye ni ugukiranuka ukanga ubugome, Imana ikakuzuza amavuta y'umwuka wera. Wajya uririmba bakavuga ati yakorari we wasiba, bati wa wundi uyiryoshya yasibye ukabikirungo, wasiba isombe karura. Ntabwo nzi ko munyumvise. Ugakunda gukiranuka, iyo korari rimwe batanu bonyine bakiranuka cyangwa babiri bararirimba umucyo w'abantu sitara ubusa aya matara nanga hatumurikira si makeya. Ukurikije abantu baba bari mu rusengero n'amatara yaka nijoro angana n'imitwe yacu, hatumurikira twese tukabona. Niko amatara y'abakristo bakeya yakira benshi bari mu ijoro, ya korari karyoha. Babantu bavamo bakwimuka ikabiha, ibirungo byavuye mu isombe itagira ibirungo irarura. Kuriye kuryoshya korari, ukaryoshya umudugudu, ukaryoshya igipasteri, ukaryoshya icyarimu, ukaryoshya urugo rwanyu. Mbese bakavuga ati niba nasine kwa bandi babishoboye nta ndirimbo ntaki, bakunze gukiranuka bakanga ubugome. Ko Yosefu yanesheje mu cyumba bari bombi na nyirabuja, kandi Yosefu nawe ngo yari mwiza ngo wese. Mu muntu bibiri hamiriza ngo wese no kuvuga ko niyo wari kumujyana mu cyumba akavana mwana hose wasangaga nta nenge. Mwanyumvise? Muka Potifari ubwo yasaga ate nyirabuja, Bibiri kavuga ngo yabimusabye kenshi, Yosefu abyanga kenshi. Ubyanze kangahe? Ku munota wa nyuma aramusumira rero, ariko mu cyumba harimo Yosefu na muka Potifari n'Imana na Satani. Yosefu aramubwira ati nukuri databuja yampaye byose, ariko wowe ati nyine nanjye ndabizi ariko nibyo. Ariko ngo amusumiye Yosefu arasimbuka, akunda gukiranuka yanga ubugome, bimugeza muri gereza. Avayo atambaye amakanzu, avayo atari umwami n'igikomangoma. Iyo umuntu akiranuka ibintu byose byitwa byiza by'umubiri bisa n'ibimuhunze, ariko yagarutse Imana yamusize amavuta yo kwishima abaruta abagenzi be bose. Haleluya. Kwiriye ko umusore waruta abasore bose bari muri uru Rwanda. Cyane ndabandi baba ko bambara neza bagejeje aha babimanuye ipantaro zigwa, wowe ukayizamura cyane. Hari igihe ari we bazashima kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome. Hari igihe kizaba ibyo bintu bikaba. Haleluya. Vuze induru ziko hari abantu barira nk'abangaye ibyaha kandi babikunze ku mutima. Uwanditse agatabo k'umugenzi yaravuze ngo wumvise muka Potifari arira ngo yagize ngo yanga ibyaha, ngo ariko nubwo yarateye hejuru arira ngo umutima we wari ukiri mwirari cyane, ngo Yosefu amwemereye agarutse bari gusambana nubwo yari ari kurira. Muranyumvise cyangwa ntawe? Ngo bene abo rero ngo bameze nk'umujura, ngo hari abantu b'Imana bumva ijambo ry'Imana ngo bagatsindwa bakarira ariko batanesheje ibyaha ngo na kamera itabyanze. Ngo bameze nk'umujura bari gukubitira munsi y'igiti, abajura bamanikwaho, usigaye akanga kwibaka ari uko adatinya icyaha, atanze kwiba ahubwo ngo atinye kiriya giti abajura bamanikwaho. We kujya utinya Imana gutyo, ujye uyitinya no mu biro, uyitinye ugiye Dubai ujyane nayo, uyitinye uri mu kigo cy'amashuri, uyubahe aho bareba naho batareba, ukunda gukiranuka wanga ubugome. Umwami warwanije ubugome agatanga n'amaraso azaduha imbaraga zo kubinesha. Imana netugire neza cyane. Aba bantu b'Imana ko bakiranutse kandi nta ndirimbo nta biki, kuki twe bitunaniye abaririmbyi muhari? Kuki bitunaniye n'ijambo ry'Imana ringana gutya ry'umuriro? Kubera iki twebwe byanze? Ko mwasomye ijambo ry'Imana, Aburahamu hari ubwo yasengaga nibature, Pasiteri Gatanazi n'abandi bakuru bose badufasha nabize Bibiliya n'abayigisha. Aburahamu hari itorero yasengeragamo, wa mugabo wagiye mu ijuru adapfuye Enoki, mwumvise yuko hari aho yasengeraga ku cyumweru? Reka da, aba nibo bagize Bibiliya. Nta Bibiliya yari hari, nibo bayigize. Ntago munyumvise, nta Bibiliya yariho, ahubwo ubu nibo bagize Bibiliya, nibo bagize ijambo ry'Imana. Barakiranutse kugeza ubwo basigara, barapfuye ariko bose bari hano. Ntago munyumvise, aba bose barapfuye ariko dore bari hano. Uwanditse Abaheburayo yaravuze ngo aba bose bapfuye bapfanye ukwizera, ngo bapfa batarahabwa ibyasezeranijwe, ngo babiroraga biri kureba kuko wakunze gukiranuka ukanga ubwo. Iyo umuntu akiranuka agira ibyishimo bitavuye ku bisubizo bivuye ku murage w'abizera wonyine. Imana netugire neza cyane. Umurage w'abizera no kunezerwa. Yesu yaravuze ngo mbasigiye amahoro, basigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabasigiye ndayabahaye. Igituma mbivuze ndabizi ko mwisi muzababara,
nanesheje isi igituma mbivuze nukugira ngo hatazagira ikibakuye umunezero kuko ibiwushaka birahari kuko akunze gukiranuka ukanga ubugome nicyo gituma uzafashwa abantu batagifashwa nicyo gituma uzasenga gusenga byarananiye abandi nicyo gituma uzafasha imfubyi abandi batakizifasha nicyo gituma uzasigarana umutima ugira ubuntu abandi bose batakiwugira uzitanga abandi batitanga mwabavandimwe Imana nitugirire neza tujye gusenga Imana ariko Imana itabara abakiranutsi Yosefu yasohotse bose bamuhindura bate wajya kuvuga ko ukijijwe none baragufashe dore niko umugore ararisigaranye ni icyaha kimenyetso cyerekana ko utari umusumiye icya mbere ararize avugije induru uyu mugore yatatse icya kabiri yasigaranye ikote uzongera tubeshye kuri umurokore uzi ko umukiranutsi bamuhimbira kandi ibinyoma bigaterwaho kashe mwese tugasinyaho nanjye yo mpaba nari gusinya ko bamufunga Pastor nawe ari kubisinyira umuhungu avuye mu nzu yiruka ikote umugore arifasha ari kuvuza induru ati yaranyegereye nta muntu wari uhari ni gute utasinya yuko bamufunga murumva icyo kinyoma murumva mutabisinyira yagiye bose nuko umushyira inyuma naguhagarika nta n'inama iteranye ariko Imana ireba mu mutima Haleluya byaratinzira bigaragaza bijya habona Yosefu aragaruka hari undi mugabo wanditse aravuga ngo umunsi Yosefu bamuzanye bakamuha intebe Potifari yarahagurutse Yosefu aricara Haleluya iyo nama cyo gitekerezo gishimwa na Farawo n'abahari hanyuma rero Farawo ngo arahira no kuboko kwa Farawo ati ndahiye guhoraho kwa Farawo ko atazuhoraho nta muntu uzava muri iki gihugu Yosefu adasinye nta nuzinjira Yosefu adasinye iyo ntabwo ari ministeri n'iyiki urakoze cyane ndahiye kuboko kwa Farawo guhoraho kwanjye ngewe Farawo ngiyi ni impeta ndayambuye ibijyanye n'ubuhinzi byose byo muri iki gihugu nta uzunama ngo akubita isuka cyangwa yizamure akata umutabo Yosefu ataberetse aho bahinga iyo ni yakangahe murakoze cyane Yosefu arongera avuga ati ndahiye guhoraho Farawo guhoraho kwa Farawo uskuyeho jewe gusa mu bitugu byanjye ni Yosefu uvanyeho jewe gusa Yosefu nahave wa wundi wari uhicaye itahaguruka Yosefu yicekaho mwabyumvise kuko wakunze gukiranuka ukanga iki ubugome zibaye zingaho ubwo aho yari yabisengeye yirije ubusa nayo iminsi ngahe yakunze gukiranuka gusa Yosefu arahicara ari umugabo wanditse ikindi gitabo kitari Bibiliya yaravuze ngo Yosefu fata ijambo arashima bagira n'umunsi wo kumwimika ku mugaragaro yandika ama invitation aratumira ariko ashyiramo niyo kwa Potifari habyumvise byanditswe muri Bibiliya ntagira unkurikirana hari ibindi bitabo kandi bitabeshye ibyanyegejwe nuko babuze iyo babikwiza nibyo Yesu yakoze ngo iyo babyandika isi yose ikaba stoke y'ibitabo ngo isi yari kuba ntoyo ubwo rero banditse ingenzi mu myaka 3 ubwo se no kuva kwa amateka afite ibinganiki Haleluya Haleluya bene data iyo invitation ari kurya umugore wa Farawo icyaha kiraryana kigira ingaruka kigira urutoto ngira ari kurya umugore wa Potifari ibirori bizaba ngo aradasinziriye abwira umugabo ati rwose ndabivuze ikiba kizaba tuvuze iki turabona ko hagurukiye Yosefu yagusumbye kandi ejo baramwemeka ku mugaragaro ariko ntidutahe ejo jye nawe tuzapfa bazaduca umutwe tugeze ati tuzira iki niho yero yavuga uko yamubeshyeye nuko yamushakishije nuko byagenze umugabo arahinda umushitsi aravuga ati nkunda bikwizaye n'ubugome twamugire n'imyaka twamufunze kandi yamaze kuzamuka mente tubwo ndabigenza gute ngo barabapanga gahunda yo gutanga ruswa abantu bose batagira Imana batabarwa no kwigura bashaka ibintu byo kwigura ngo bakabipanga bakavuga ati bino ntibiberanye n'icyaha twamukoreye imyaka 3 ni myinshi bati twongereho nibi mu gitondo babyuka babijyaho inama ngo basa n'abakerereweho bati tuzinduke kare kare tumuhe ibintu byatuma yururuka umutima ngo ibyo bafashe bakasanga bidahwanye n'ubugome ubugome nta kiguzi kibugura uretse amaraso ya Yesu yonyine bene data icyaha nta kindi cyagikuraho ni amaraso ya Yesu tugiye gusenga Imana ko bageze basanga bakerewe umwanya wo kumwiherana ntugihari ariko intebe yabo nk'abakurira ateguye bicara bahinda umushitsi amadisikuru yavuzwe b'imitima yarabaryaga uzi ukuntu umunyabyaha ngo yiruka nta n'umukozeho ubuse niba umuntu ahindira umushitsi mu iteraniro no mu cyumba ati hari igihe bamfata Yesu natunguka ku bicu bazajyahe Yosefu afashe ijambo ashima abantu bose ariko ageze ku mwanya aravuga ati hari umuntu nshima kumwihariko ndashimira muka Potifari kuko iyi ntebe nicayeho niwe uyingejejeho mbaye mushimiye
kandi Yosefu amuha imbabazi atiriwe ajya mu matorero. Noneho wananiwe no kubabarirwa kuvuza amagambo kuko akunze gukiranuka ukanga ubugome. Se murabona Yosefu ataragerageje? Wataye urugo, waratandukanye, usambana ufite umugore, uramucika umugabo ukajya gushaka abandi, ugahagaruka ukabyina. Musaye maguru azabyina mu ijuru, ingororano ziba hano gusa. Ndabahendahenda mu mbabazi z'Imana, watuguza akabitangira n'amaraso. Kuri uyu mugoroba bafite imbabazi nyinshi zo gusuka ku byaha byacu, tugataha tunezerewe kandi tugataha tubabariwe. Mwebweho ntaho murageza, ntimurava amaraso murwanya ibyaha. Urumva hari aho uragera? Ubwo ntaho urageza, isangire Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremere mu nsange ndabaruhura. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga. Ndaguhendahenze mwene da kandi akira ahangaha. Ndabahendahenze mu mbabazi z'Imana, ntimujye kurahura. Reka naka nkavuge, umva umwuka wera kanzanye. Twirinde ibirahurano. Murayumvise neza? Twirinde ibirahurano, ducana uwacu. Hano bari kumujya kurahura utugeso, bakarahura utuntu, bakarahura n'utundi bakaza bakacana. Uwo muriro ntufata, ntuhisha inkono, urapfubya, biracumba, n'umwotsi mu mwuka n'ibiryoha. None ko tugiye gusenga Imana, hari aho ari wagera mu ntambara urwanya ibyaha? Niba ntaho uragera, ntago wazamuka ugahagarara tukagufasha gusenga ko nanjye uhagaze andimo mpendahenda Yesu ngo nshoboze gukora ibyo ashaka. Niba numva ntaho uragera mu ntambara urwanya ibyaha, urumva utahagurukira imbere y'Imana tugasaba izindi mbaraga muri uyu mugoroba? Imana iguhe umugisha muvande. Hariho ikintu turi mu gutakaza cyitwa kwihana. Ndabarahiye, nongere mbarahire mpagaze hano aka kanya gatoya masigaje. Ni ukuri pe, umugabo witwa Ntabwenge mu gitabo cy'Umugenzi ngo yari uwa mbere mu bwitange, mu nyubako yabaga uwa mbere, mu gitabo cy'amaturo ngo yari uwa mbere, ngo yishyuraga uwabereye mu mwenda, yirizaga ubusa kabiri mu cyumweru buri gihe. Mwanyumvise? Ngo yari umuhanga mu gusenga, ariko ngo iyo mirimo yose n'indi ntavuze ngo ntabwo yagiraga umwanya wo kwihana. Mwabyumvise? Uyu mwanya tugezeho nta waba yaririmbye hano neza ngo yuzuzwe ngo akunde kwihana. Ariko birya bintu byose ukora nanjye nkora, nibi byose navuze harengeje nko kwihana, nta cyo disaba akora. Sijye wivuze? Hari uwo mbabaje? Ntabwenge ngo yatangaga icya 10 kimwe mu 10 ngo ni ikisogi na nyiragasogereza. Abana bato ntibumvise isogi na nyiragasogereza, ariko abakuru murayumvise. Isogi zari imboga zirura ariko zimera iruhande rw'urugo mu giturage. Isogereza ni utuntu dusa n'isogi natwo tutari isogi nyakuri. Ngo kubwo gutanga icya 10 yatangaga n'ikimboga zimejeje iwe. Muranyumva neza? Ngo agatanga no kuri nyiragasogereza, ariko ntiyihane. Yesaya yaravuze ngo nimuze dukarabe twiyuhagire. Niko Yesaya yavuze. Muze twiboneze twiyuhagire. Aleluya. Dukureho ibyaha byo mu mirimo. Imirimo irahari, ariko dukureho ibyaha byo muri yo. Noneho muranyumvise? Iri jambo mvuze niriryohera abantu, ariko niryo riryoshye kurusha ayandi yose. Ntabwenge ngo ntiyabonaga umwanya wo kwihana no kwatura. Aragenda rero baramubwira bati mwene data uri inkiki, ibi bintu nutabikora ati nta kibazo ari pe. Ngo yararukomeje. Umva, wumvise Ntabwenge? Ngo no kwa hariya ku rupfu ku nyanja, ngo ntabwo yigeze apfa n'abababaye. Ngo yasanze umusare witwa Mwiringira ubusa, aramwambutsa mu gihe mu Kristo we yarwanye nabyo. Umukiranutsi arwana intambara paka umwuka uheze yanze ibiryo. Mwanyumvise? Arinda apfa intambara ari yose, ariko ngo aterera na wa musozi ngo nta kibazo afite. Wageze ku irembo ry'ijuru, warakomanga, ariko ikibazo ngo yagize ngo yambutse uruzi ari wenyine. Mwanyumvise? Kwambuka uruzi ni ugupfa nta mwami Yesu muri kumwe. Tukakuririmbira Rusororo na Nyamirambo n'ahandi mwami Yesu adahari, tugataha ukambuka urwo ruzi ukagiterera. Hariho undi musozi tuzaterera tugisiyoni. Uwo nguwo nta bavandimwe n'inshuti baguherekeza, ujyana n'imirimo no kwizera. N'abamarayika baje kwakira abo bakiranutse bakiri mu isi. Ngo abo ni batabonye, ngazamuka wenyine ageze ku irembo ry'ijuru, barakomanga ngo abimbere ndabasaba kunyingurira. Ngo ijuru riramusuzugura.
nukuri niko nasomye ngo ijuru riramusuzugura ngo ntagira umuvugi ngo araguma arakomanga ngo byaratinze haza umuntu amubaza ati mugenzi wanjye witwa nde uravahe kandi urajya he tindavira imbukiro nka Gisiyoni none se urwandiko rwa gatanga kambere rufite ngo sanga urwi mu itorero ni sawa iwe ni sawa mu baturanyi ahacuruza aho yakoze ariko basanga atagira katanga kambere ibyo bita kwihana no gukaraba ibyaha byo mu mirimo ngo baravuga ngo abameze nk'abo bababohe amaboko n'amaguru ngo bamujugunye uwo mwanditsi yaravuze ngo nahereye ko menya ko ku irembo ry'ijuru hariho kandi karembo kajya muri gihonomo gaturutse ku irembo ry'ijuru umuntu ashobora gutangiza hano Nyarugenge akaba ari umukristo wa mbere akazarinda apfa nta n'uwamuhagaritse n'umunsi n'umwe atarigeze atengwa habe niri nari ariko yagerayo kuko atihanaga agasanga hariho kandi karembo kari ku irembo ry'ijuru kajyana abantu gehinomo gaho muhaguruke dusabe Imana imbabazi tutiraririye Imana bamugisha kanakere pastor azadufashe gusenga ntago mvuga ibintu byinshi n'ukuri wakunze gukiranuka ko biva mu inyungu no muri iki gihe cya none twagerageza waduhaye imbabazi wabirwaniye akabitangirira amaraso ye ko ari buduha imbabazi azitanga ku buntu Yesu ashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza niba uhari gira gutyo ushaka kwakira Yesu umwe mugoroba gira gutyo ikiganza cyawe niba uhari n'ukuri niba uhari ushaka kuba uri kwiyuhagira no kwiboneza uri umukristo ngwino twebwe turi kwiyuhagira no kwiboneza tugakuraho ibyaha byo mu mirimo nanjye ubivuga ndaciyuhagira iyi myenda mwese mwambaye ni myiza ariko ejo bundi muzayimesa niko n'umuntu w'imbere amesa buri munsi agakuraho imigayo yahuye nayo ngwino wowe ushaka gukizwa bwa mbere ugakurikira inzira y'agakiza tambuka udafite isoni ngwino ma ngwino zamura ikiganza aho uri niba uhari ushaka kwakira Yesu ngwino tuguha umwanya turirimbye za ndirimbo zose tukabwiriza ranca wigakomeza ntiwihane tuba tuhomba niyo yaba umwe ngo yaje ijuru rikamubona bararirimba nubwo tutabyumva ariko bararirimba ngwino muvande twe gukinisha iby'agakiza mwami Yesu y'umukane mu umugisha tukamaho ngaho rwose ngwino nawe mukongo ngwino mugabo ngwino Imana iguha umugisha mama mwami Yesu kwandike mu gitabo cy'ubugingo ngwino nawe uzi kubikora n'umutima wawe urabikwemeza umutima ntago urya ruswa kubwira ibyo wakoze byose utaguhishe tambuka ngwino banguka wikererwa tuze kumva za ndirimbo tunasezeraneho ariko waje ngwino muvande umutima wawe uri kubikubwira ariko bose baragira ngo icyo sese yaragira ngo iki nabona usubiyeyo Imana iguha umugisha nubwo utaje turagusengera kandi ibyo wumva byo ntabwo bitakara birajyana nawe bizagukiza niko tugusabiye